Hello. Batarakorera. Yeah. Abo twakiriye. Hello. Allô. Allô. Oui, allô. Mugisha Aimable, wiriwe neza. Mwiriwe. Allô. Oui, allô. Aimable, wiriwe neza. Mwiriwe. Yego. Mugisha, urimo uravugana na Uwiringiyimana Norbert. Tuguhamagaye hano kuri RURA, ariko ku bufatanye na MTN iyi nimero yanyu turayihagaritse by'agateganyo. Niyo mpamvu tubahamagaye ngo mudusobanurire. Aimable, ku ndangamuntu yanyu ko mwarengeje simukadi eshatu mugashyiraho simukadi enye za MTN. Izi nimero zose uko ari enye nimwe muzikoresha, cyangwa arizo mwahaye abana, cyangwa se nk'abantu runaka mugiye batarafata irangamuntu yabo? Ko ntazo nzi se ahubwo. Nta n'abana se baba barigeze wandikishiriza ku ndangamuntu yawe simukadi ya MTN mu gihe batarafata irangamuntu yabo? Oya. Simukadi za MTN uzi ukoresha ni zingahe? Njye ubu nkoresha imwe, iyi umpamagaye. Iherwa na 65. Wigeze uta irangamuntu yawe cyangwa uyiburaho nk'igihe gitoya se? Nta na rimwe. Ubwo twasipoza kari kwa kundi mujya nko ku bajeti cyangwa musiga nka nimero y'irangamuntu, sorry, fotokopi y'irangamuntu ahantu runaka, ugasanga bakwanditseho izindi nimero utabizi, kubera ko nk'ubu ku ndangamuntu yawe hariho simukadi za MTN ebyiri. Kandi namwe ikosa mwakoze, ntabwo mwigeze mucekinga muciye mu *125 ngo murebe nimero zibanditse zo mutazi muzikuzeho. Sinigeze mbikora rwose, nta n'ibyo na. Mutuye mu kahe karere mu gishanga? Nyarugenge. Mu karere ka Nyarugenge. Hanyuma rero icyiza mwadufasha mukizira Nyarutarama bakabereka nimero zibanditseho ku ndangamuntu yawe, hanyuma izo zindi utazi tukazikuraho, iyi yawe tukongera tukayereka igakomeza igakora uko byari bisanzwe. None se? Yego. Njye ubu tuvugana ndi mu majyaruguru. Yego. Izo zindi uretse ariko ngira ngo yose ni iya MTN ni iya Airtel. Iza MTN izindi zitari Yego. Mwazinkuriye ko nta. Muri mu ntara y'amajyaruguru mu karere mu ka Musanze. Ka Musanze. Hanyuma si cyiza nimba kugera Nyarutarama urumva ntabwo byahita bishoboka, twakuraho zino zindi za MTN kubera ko zibariho mutazizi, hanyuma iyi yawe tukayireka ikongera igakora uko byari bisanzwe. Zinkurireho zose kabisa. Kuma ku murongo. Ngaho duhinde nimero ku ruhande, niyo yaba ari iya mugenzi wacu yibahamagareho: 078. 52. 52. 09. 09. 470. 470. Niba yiguye tuyibahamagareho tubone uko tubafasha. Turi kumwe. Iri hafi yanyu se yahamagaye wayitaba? Ubu turi kuvugana nyirayo turi kumwe. Reka tuyibahamagareho nta kibazo. Sawa. Urumva nyuma bimukiye kuri iyo telefone bari bambajije ngo babone ko tuvuganaho, kumbe inama yari bagira ngo babone uko bambwira ibyo ngenda nkora kuri telefone yanjye. Bamaze kwimukira kuri iyo telefone nari mbahaye, batangira kumbwira uburyo telefone yanjye bagiye kuyifunga kubera ko bigaragara ko yarengeje nimero zibaruye ku ndangamuntu, ariko nta mayeri bashakaga kugira ngo babone uko banyinjiza mu mayeri yabo. Ubwo rero barakomeje barambaza, bambaza indangamuntu, bambaza nimero nshaka ko barekeraho n'izo bakuraho, hanyuma bageraho n'aho binjira muri mobile money, bageraho n'aho bambaza niba nshaka guhindura umubare w'ibanga, hanyuma ku munota wa nyuma bageze aho bahindura umubare w'ibanga, nibwo uwo mukobwa twari kumwe yahise ambwira ati barakwibye bakupe, ntubahe nimero, ntubahe uwo mubare w'ibanga. Nibageze aho bagiye guhita biyohereza amafaranga ufite, ndabakupa, hanyuma arabinsobanurira neza, nsanga naringeze aho ngiye kubabwira umubare w'ibanga, hanyuma amafaranga yari kuri telefone yose bagahita bayatwara. Nyuma rero maze kumukupa ngira ngo babyumvise ko twabavumbuye, hanyuma twongeye no kubahamagara kuri ya telefone bakoreshaga dusanga bayikuyeho. Muri make rero ubwo niyo mayeri bakoresha. Njye sinigeze nireturuva ko ari amayeri, numvaga byanga bikunze ari ababishinzwe, ariko nyuma aribwo nanjye naje kwisanga nibaza uburyo bangejeje aho hantu biranyobera, ariko. Nyine nagize amahirwe ntabwo bayatwaye, ariko n'undi babikorera bashobora kuyatwara atabimenye, kubera ko urumva ni amayeri udashobora guhita usobanukirwa ako kanya. Niyo mpamvu rero nabibohereje kugira ngo nihagira ukugeza muri iyo nzira hatazagira.